Ariko se bro wazamfunguriye Fibi nanjye man ko bambwiye ko abari hibyana bya danje ntajya nkazareba ibyo byana nazajya wenda nkabona y'icyana cya danje nano kimpaka umusore nkanjye rero ari fresh sibyo se bro nese bro urukumva ushaka Fibi se ndaje nkuremeye nshaka Fibi wakineye bya danje nongeye nkajya murira bro naribi yendaje ngo creatingire Fibi yawe noneho utwike naribi kabisa ndatwika bya danje kabisa noneho bambwira amazina yawe noneho mite nkushiraho ku kantu nyine njye amazina nshaka gukoresha se amazina y'icyamamare koresha Tasire hari gukoresha kuri Fibi ndumva niryo zina ry'icyamamare mwana ahubwo ni imideli ndabanwika wa kintu naribika mu bigukorera ewe nkaratingira Fibi izari izimeze neza none nkubitireho ifoto ngo nawe ameze gute ariko rwana nubwo mu mbyeyi byadanje bro ndaje mbigukore ngiye guhita mbigukora kano kaje binkorere ntabwo ubwiye ngushyiremo izina Tasire urabona nanjye ko mba mbiriho nyine mba ndi kubigukorera ese bro dore Fibi yawe mba nayisoje wangu ahubwo zaniyo telefone yawe nkwadingiro n'abafrendi kabisa tu wayisoje se nayisoje Ndamaru kanerekeye ndakuguterekeraho kabisa pe byinsaza Yesu umva kayite nkwadingiro n'abafrendi wangu mama naze namubwira ko nagiye umva hari ibyana bitwika cyane guterekeraho neza ahubwo zana nkakwemereze muri wakintu shikiraho guhita ukanekeraho mpite njya Fibi ntagira ntwike nk'icyamamare Tasire ewana noneho njye mu kazi mama nava guhinga agenda bizi ndahita mwakiriza inkuru nshyashya mbaza ngo niyi ko nageze Fibi ninjye wa mbere ugeze Fibi ari mu Rwanda ndagaza Fibi ndabizi njyeho ntwike ibyana bimanuka mbinyinyira nzamuka byadanje nawe urafata ahubwo girira vuba vuba shikira sha nagira ntwike bro kayite nkwadingiro n'abafrendi kugira ngo noneho ujye ubona abafrendi bakoroye n'inshuti zikwegereye igera hano nkwereka ukuntu uzagira bigenze rero ukuntu uzagira abatwikira buriya uzajya urabigenza gutya nurangiza uzubikore gutya nyine ukunguko mba ndi kukwereka sibyo noneho ubundi uhita utwika nyine do urabona ibyana ukuntu biba bimeze iki cyana se none se nose ko nanjye kubona ibyana kandi wayifunguye mu kanya kashize erega akantu kaba gari gutwika bro ubu ntabwo ubireba wowe ni ugutwika ni aba ari imideli gusa kwandika kumusubiza nka gutya yandikiye ndajya musubiza gute ese ubu ntabwo ndi kubikwereka bro reba hano nuko umuntu azajya arabigenza ako ndaje nzagore na simati sizajya ijyaho neza simati reba akantu mba ndiho hano gutya ubu ngubu nuko nguko mba ndi kwitwikira nanjye aba ari ibintu byoroshye dore jana ibi byose ni ngizajye mbigira nyine kwakuje mani bro kumbona wasigaye meze biki biga nigende shabyi hore baza ngo nabonye iki ya Fibi wapfungure nabonye icyana waruno what ahubwo femwereka icyana none wacyo kiri gutwika femwereka wabonye icyana wakira icyana iki ngiki nicyo kibyuti mu Rwanda ntakibonye njye nabirenze ariko iki cyo watangira ngare wahagaritse abanyamuhanda bose n'abantu hakurabeshya iki cyana byure n'abashantari mwirirwana hariya mu bitaka rwa iki cyana sha nicyo nabonye cyiza ko se man uwo mujama wari wanamubona cyangwa uwo musesitari wari wumva n'ijwi ryiwe
ayashaka ku magambo ayo ni amagambo uri kumbwira mfite na nambaye manze se nyirye koro noneho umanze nabifateho wakintu uzijwe rye wasanga uri kunyemera havuga nka vi hariya ugasanga ni ibintu uba uri kumbwira birenze Yesu noneho wa musisiteri tumaje kuvuga ahubwo dupanze n'ukuntu tugiye guhita duhura Yesu ngubu nukuvuga ngo ngiye guhita mfatiraho ni mu mujyi ngiye guhita mfatiraho icyana wasanga kiraba ndasanga cyananeguye n'utuntu dufiriti kuko ndi uwo mu cyaro ntabwo nigeze nkubwira ko ndi uwo mu cyaro ndasanga yateguye utuntu cyana cyo mu mbesha ubu ngubu ni nk'abana byiza Alo. Amakuru sheri ko wabuze. Sheri rero ngiye mu kazi. Nese sheri uragenda mu kazi nta n'icyaha bifasha. Yo sheri uragiye. Ndagiye. N'ukuntu ngukunda. Yego se. Oya nta kibazo ariko. N'agakati nagakagize neza. N'icyayi ariko nta kibazo nanyweye nta kibazo. Nanyweye. Sheri bye ngiye mu kazi usigara amahoro mu rugo. Nawe ugira akazi keza. Sawa. Allo. Makuru sheri. Nase ko wambwiye ngo ningera mu mujyi nzakubwire nkaba nageze mu mujyi. Nimagera ubwo no kuva nimagera ndakubwira. Okay, sawa nta kibazo. Okay. Salamu wanjye. Meze neza se. Biracoma kabisa. Ndi kubona uri muri karitsiye witemberera tu. Utarasa gutya nta bintu birenze. Nta birenze byose ni byorohe. Jya utuye mu izi karitsiye se bro. Hano haruguru gato tu. Ndi kubona mutuye mu mujyi kabisa. What? None se hari ahantu ushaka kukubaza hano bita mu Yabararo hazi? Nope. Ewa, naho hantu ndahazi man. Urahazi? Ndahazi kabisa. Ukunda kwatembera se? Cyane. Kuvuga ngo ngiye kwereka umuntu umbwire ko muzi. Ni umusista man. Ni umusista ariko namukunze nyine ntamuzi. Twahuriye Fibi. Ntago muzi neza tu. None ngiye kumukwereka undangira. Yambwiye ko iwabo gusa yambwiye ko iwabo ari mu Yabararo. Murana ntago nari mazi gusa yambwiye ko ntega ngira mu mujyi nimagera nkamubwira.
ya baba uyu mukobwa usoma nk'imiteja bahinze ku nzira niwe uri kumbi nta n'uwo nzi mani kuraho nimbuze wo mbaza nakubaza igendere n'ubundi wari umaze nk'umusazi abasa makuru se mumeze neza se turashimanya ja murabina hangaha cyane go abasa shobona mumeze neza kabisa ariko murahiye none se hano bitamu yabarara mwamuhazira hano tema agafoto nshaka kubereka mukandangira uwo muntu nimba mwaba mumuzi yakiremo yabarara ndahazi imiga yanjye yavayo mwereka ifoto umbwire nimba umuzi ndeba kuno gakobwa ngenda akazi nakararuguru ntaye urahazi ndahazi ara ku gapangu k'ibata niho kari gataha ugakobwa kobwa mwamungezaho se kwamukugezaho ntihararuguru ni hararuguru ntago ari kure cyane se ntago ari kure cyane ahubwo wari unahareba okay katugereye umva jama gegerero ni hari ni hara hepfo Hello wiri utese none se nayengeze hafi yiwawe bandangira ko bandangiye ko ari iwawe hano ndi ku gapangu nyine kameze ukuntu tu sohoka uzundebe sawa ko narengeze ku gipangu se waje utanyemerera nta kibazo umwariza azanye inguriro Salama cyane ate kondi kona uje wimereshe gukomanga kuri kino gipangu wagira ngo uje kwaka kizamu kandi mbifatanya na karyati humura utakinjiramo hano uramaze shava muze akirira ijama by'iki gihe kanze nkwereka amakuru yawe umeze neza bakomana yanjye ko buze waranyanze amakuru yawe ni meza ego kanze nzana agatebe wicare kadogo karame mabuja nkunda cyane kanere hano gasoro kitonde ndi kubona katari seri kari kunca mu maso kanigende kandi kadogo gira amagambo manuka kamanuka ugishoronye